Bruce uranyumva? Imbere cyane. Twagiye ubwo nyine suhuza audience ikurikiye ahangaha mu kibisanzwe. Ndabasuhuje sana. Nishimiye ko ndi hano ndi kumwe namwe. Ndi kubumva ijana ku ijana. Ubwo igihe umwanya wanjye wo kuvuga nuza kugera muraza kumbwira. Mbabwira uko niyumva. Murakoze. Murakoze cyane. Turishimye cyane. Bwiza uranyumva? Ego nayi ndi kubumva. Nishimiye kumva ijwi ryawe. Ndikunda kuba ingaho gira icyo ubwira abantu hano basuhuze. Murakoze. Nanje nishimiye kuba kuri no space. Nanjye ntegereje umwanya wanjye nugera ndi ready. All right. Urakoze cyane. Wirindahiro muri aho. Wiri uranyumva? Yego ndabumva muranyumva neza? Turakumva uraho urakoma. Muraho neza. Ndabashimiye nanjye kuba mwantumiye muri iki gitaramo cyiza cy'intore cy'intare. Ndahari wese rwose. Twishimiye kubana nawe. Bwana Rameki gisa n'intwari uranyumva uraho. Uraho Godfather. Isoni sawa. Byiza kubana nawe, twishimiye kuba turi kumwe nawe nk'umwe mu ba influencer tubana kuri izi platform. You are welcome. Twishimiye kubana nawe. Papa. Okay. So abantu bari gufasha umubyeyi wacu cyangwa mama Maria Yohana, ndasaba mugerageze kuri questinga mic hanyuma azamuke hanyuma the ben byamukendekeye gute the ben ari reka dukomeze. Mbibutse ko haje kumo kubamo impinduka, abantu muri kureba kuri pano mukabona hari byahindutse. Yego nibyo. Ikiganiro cyagombaga kuyoborwa na Ali Sudi nk'umora kuri flyer, cyagombaga kuyoborwa na Ali Sudi. Ali Sudi niba wahageze gerageza uzamuke hanyuma wivugire, nte kukuvugira. Niba wahageze gerageza nyaruka uzamuke, saba mike niba wahageze kugira ngo bize kudufasha kumenya, uze gusobanurira abantu impamvu bitabaye ngombwa ko uhosting ikiganiro. Byaje kugiramo imbogamizi zatumye ata hosting ikiganiro, that's why twifashishije abandi tugiye kubana nabo mu kuyobora ikiganiro. So Ali Sudi ntibyamukundiye, ariko yarambwiye ko aza kuboneka muri kuri platform, hanyuma noneho akisegura agakomeza. Naza ndamuha ijambo hanyuma agire icyo ababwira, agaragaze ko yarahari. So tukikomeza rero, reka nze mpereze Kaneza umwanya hanyuma aba ari we utangiza ikiganiro. Turatangirana n'abahanzi turi kumwe nabo, bafite byinshi baza kubabaza babisubize, hanyuma turaza gusoza mu cyiciro cya kabiri. Mu cyiciro cya kabiri tuza gusorezaho cy'umusaza turi kumwe nawe. Umusaza tuza kuba turi kumwe nawe, umuntu uza kumutwakirira ni mama niwe mwiza. Niwe mwiza kunda kubi ngayo guko. Kaneza ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Godfather. Nanjye nongere nsuhuze abahanzi ngiye kuganira nabo. Bwiza wiriwe neza nanone? Hello Bwiza, uratwumva? Ego ndabumva. Watubwiye ko nitukugeraho uri ready, so nizere ko rero uri tayari. Ego ndi tayari. Umwanya n'uwawe tugiye kugira uko tuganira, si ibibazo bikomeye, ni ibisanzwe. Uri umwe rero mu bahanzikazi b'Abanyarwanda bakomeje kugaragaza imbaraga zidasanzwe kuva watangira iyi kariyeri yawe ya muzika. Ikibazo cya mbere kiragira kiti kuba nonaha nk'umwari ufite ijambo ku buryo rwose usigaye ujya no mu mahiganwa na basaza bawe, ukabikora neza utikanga, utitinya, ushize amanga, ubona rwose ufite imbaraga. Izo mbaraga Bwiza uzikura he? Ese wabihawe nande cyangwa ubikomora kuri nde? Urakoze cyane. And ikintu wenda navugaho hano ni nk'ikintu kimwe, nagize amahirwe yo kuba mu gihugu gihaye ubushobozi cyerekana ko umugore nawe in any career yaba better, agakora neza, ndetse na sometimes akaba yanarusha abasaza be cyangwa ya. Rero ibyo nkora buri gihe mbyigira ku gihugu cyanjye, mbyigira kuba
ku muryango wanje uko nigishijwe na mama na papa cyane nibyo mbona mu gihugu cyanjye kuko nimba mbona igihugu kiduha amahirwe giha umugore umwana w'umukobwa amahirwe kikamwika ko ashoboye nanjye muri sekta y'ibyo mbarizwamo ngerageza kubikora neza kandi nkahuzaho good urakoze cyane hanyuma nk'abandi twese dutegereje itariki iduteye amatsiko nkawe bwiza wowe uyitegereje ute uyumva ute iriya tariki ya 15 nyakanga I'm so excited narashyushye cyane kuko nge nibwo bwa mbere nzaba ngiye gutora and nishimiye cyane cyane yuko noneho nawe uragambiriye ba abandi bishimye bajya gutora and this time I'm very happy noneho kuba nanjye ngiye gushyira igikumwe cyanjye ku muyobozi wanjye nkunda cyane his excellence Paul Kagame I'm very excited wow you are very excited so batugira nk'ibintu bibiri cyangwa bitatu bituma wumva ukunze uwo mukandida ushaka gutora uvuga uti I'm very excited ni ibihe bintu bitatu ukundiye umukandida wa RPF inkotanyi ubu ngubu icya mbere wenda nk'umuntu wabashije kwiga amateka ngiye nize history nuko haraho igihugu cyacu cyakivanyemo imyaka 30 hari naho kigeze ndebaho twavuye naho tugeze ukuntu turishimye igihugu cyacu amajyambere ukuntu mu mahanga badufata simba numva ko hari undi muntu kugeza ubu cyangwa se uzabaho wabasha gukora ibyo atugejeje nk'abanyarwanda atindi ni zabanya like baturanye na barabu bari batuye hafi n'ubuhinde baje inaha ejo ndi twahuriye ahantu itwinyamirambo niko nibagiye igihugu icyari cyo neza and twabashije kuganira bambwira ngo babaye muri Kenya bajya Uganda baba bajya muri Ghana and like ikibazo cyari giturutse ndi kubabaza kuki bacuze inzu Rwanda ariko mbwira ko bahamaze imyaka ibiri bari bafite business bashaka gutangira gukora cyambere bambwiye nuko ngo bakundiye kuba bahari nta muntu babona ugendana intwaro nta muntu waba provoka uko ari abanyamahanga nta mutekano like ukuntu bishimiye ukuntu abanyarwanda babakiriye ukuntu tubabaniye rero ikintu cyane nishimira ni ukuntu his excellency yabashije kwita cyane ku mutekano wacu safety yacu nk'abanyarwanda ukaba ukora ninjoro mu gitondo nta muntu ugahagaze ku mutwe nta muntu muramwumva cyangwa ni ngiye utamwumva ngiye ntabwo nange nari ngize ngo ni ufite network problem abandi reze abakura kandi tumaze gukura abandi barakuza abyeyi bacu tuziyo tujya rero niyo mpamvu twanaringe tuvuga network ya bwiza ntabwo imeze neza allo bwiza washoje yego nasoje yakomeje gutwika ntabwo nakumvaga neza sinzi abandi nabo bakumvise neza byacitse kandi wari uruvuga ibintu bikomeye cyane vraiment abandi banyumvishije sinzi godfather wacikagaho wacikaga warugeze ahantu wabanye cyangwa wagize abantu wabanye nabo b'abanyamahanga so yego then okay ni kure cyane kandi nageze kure okay nta kibazo nandi kubatereye your story y'abantu nabo muri Pakistan right yashaka kwari nkabo muri Pakistan ngo ni igihugu gitanye n'ubuhinde niko baje bambwira ndi kubabaza impamvu bacuzinze kuza kuba mu Rwanda bambwira ngo bahamaze almost 2 years n'amezi atandatu bari kumbwira ukuntu bagiye igihugu bitandukanye byo muri East Africa harimo nka za Kenya Uganda gusa akambwira ko bishimye cyane safety yabo nk'abanyamahanga mu Rwanda rero nkavuga nk'indi mpamvu nk'umunyarwanda se cyangwa nkanjye bwiza nakushimira gutora his excellence Paul Kagame umukandida wacu ari uko dufite umutekano nk'abanyarwanda turakora ijoro amanywa nta muntu ugahagaze ku mutwe like ibintu byose biragenda neza and ikindi ni ukuntu abanyamahanga batwubaha baduhaye agaciro ntabwo umunyarwanda akigenda nk'uko twabyize cyangwa twabyumvaga ngo abanyamahanga bamufate nk'igisimba nk'aho aje cyangwa hari umuntu ubateye impuhwe cyane ukeneye gufashwa ahubwo this time turafasha baratwubaha mu mahanga kubera ko abasha kuduserukira neza abasha
representing neza nk'abanyarwanda rero mba numva nkuko twabiririmbye mu ndimbo yacu ogera turi twa like yareza abakura this time tuziyo tujya kandi tubona nkanje mbona ariyo mahitamo meza yo kugira ngo nongere mutore tujyane imbere heza urakoze Good. Urakoze cyane bwiza twizere ko hari n'ubundi buryo bwiza ukoresha nk'uko izina ryawe riri bwiza ukaganira n'urungano rwawe biri hanze ya muzika kugira ngo mukomeze kurushaho kwenyegeza iyi miyoborere myiza dufite niki se mu masegonda make wasaba abantu badukurikiye bashobora kuba abafana bawe abakunzi bawe wababwira ku mahitamo yabo mu gihe dutegereje iminsi 20 wababwira iki muri aka kanya amasegonda make bwiza Murakoze nukongera kubibutsa ko His Excellency Paul Kagame nyuma y'imyaka 30 yose turi bakuru n'abavutse wenda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi hari byo twitwarize twarasobanukiye duhaye mahirwe twaramenye rero uyu mwanya ni uwacu noneho kugira ngo ibintu twongere tubikorane tumutore kandi tumube hafi nk'umuyobozi wacu kuko already ibyo yakoze birivugira ni ibintu ureba ndetse n'utareba yabasha kumva rero reka tariki 15 twese abatishoboye gukenyera tuzakenyere abandi batere dupasse ama costume tubashe kumutora kugira ngo tukomeze tujyane kuri byinshi byiza cyane ko nkuko agenda bidusubiriramo kenshi atubwira ko ibyiza biri imbere kandi nkanje nk'icyo nabwira n'abankurikira bose abari hano bose nuko bitewe n'ibyakoze twagira icyizere cyinshi kandi gikabije cy'uko ibyiza koko biri imbere rero ni ukubibutsa ko tugomba gutora kandi tubikunze murakoze kumereza hano umukobwa mwiza tukwifurije amahitamo meza twagiye rero umutumirwa wacu wa kabiri Bruce Melody uratwumva neza hello Bruce ndabumva neza nuko urakoze cyane twongeye gutuza muri uyu mugoroba karibu nanone kuri space urakoze cyane rero Melody nkuko dukunze bamwe urungano bamwe bakakwita ngo uri munyakazi kandi koko biragaragara urumwe mu bahanzi rwose Rwanda bakomeje guca ibintu bigacika utera imbere umunsi kuwundi n'ujye usubira inyuma ndetse umaze kwigarurira abakunzi batarabo mu Rwanda gusa ugenda waguka ukomeje kwanda koko ikibazo rero tugufite muri uyu mugoroba kiragira kiti wowe Bruce Melody ni izihe mbongamizi wahuraga nazo mu myaka ishize muri muzika ukora ariko kuri ubu zikaba zaravuyeho cyangwa se ubona ibitsubizo biri bugufi ni ibintu bigaragara ku muntu wese wenda ukurikirana ibijyanye n'umuziki arabibona ko umuziki umaze kuba umurimo noneho bitari n'umurimo umuntu avuga ko avuka afite impano gusa mu gitondo akajya kuririmba ahubwo ari n'amashuri asigaye abyigisha nta mbogamizi zingana nizo twagiraga mu gihe gitambo nta byera ngo de hari biba bigihari ariko aho bigeze ni ukuri yarashimishije kubera ko niba nkanjye naravuye mu rugo nk'umuhanzi nkajya kuririmba nkaririmba nkagira amahirwe abantu bakabikunda nkagira n'uwo mugisha wo kuba mfite iyo mpano ariko uyu munsi Bruce Melody waje kuvuka nyuma gato we akabona n'amahirwe yo kujya ku ishuri murumva ko wakora ibyo yize nge nkora ibyo ndi guhaha ariko uwo wakora ibyo yize icya kabiri ibikorwa remezo byari mu bintu bigoye cyane ku muhanzi kubona ahantu ashobora guhuriza abantu be akaba yabaririmbira kandi aho niho dukura amaramuko niho hava amafaranga ibyo ngibyo nabyo uko iminsi igenda ishira rwose murabizi nyine nk'abankurikirana cyane mwabonye igitaramo twakoreye muri Big Arena cya 10 years of Bruce Melody kuri hano kwirebero kuri Canal Olympia Petit Stade yuzuye na stade irahari ni ukuvuga ngo ku bikorwa remezo ibintu bigenda biryoha ibintu birushaho kumera neza ikindi noneho n'abantu bakuze batangiye kubona umuhanzi nk'umuntu wagirira umumaro sosiyete kera hari ukuntu nyine bajyaga batubwira ibintu ngo byasa gihobe none ngitangira kumva sa gihobe hageze gutya asoka indirimbo yitwa Sabizeze abantu bo muri karitsiye babona ku umuntu ugiye kuririmba bakavuga ati sha nutabona sa gihobe uzaba Sabizeze
ariko uyu munsi umuhanzi ni umuntu ugira umuryango akaba yabasha kwita ku muryango agatunga abantu benshi buri aka kazi dukora akabamo imirimo myinshi cyane ikindi kandi noneho na leta yacu irabibona ko koko umuziki ari umurimo kandi utunze benshi ngo rero ngiye kuvuga navuga byinshi byahindutse reka mbe ngezeje Urakoze cyane Bruce Melody ese hari igihe waba warigeze kumva ucitse intege n'ubwo wari uhagurukanye iyo gift cyangwa se iyo mpano wari ufite ni uwuhe munsi ugeze kwicara kuvuga uti bya bintu mbivuyemo n'ubwo mbizi rwose se byari bitewe n'iki waje kubisubiramo tugakomeza habaho byinshi bica umuntu intege ariko nge ibibabaje kurusha ibindi byaje wenda niba navuga ko nari maze kumenyera habaho byinshi habaho ibintu byinshi abantu ariko nta nubwo ari mu Rwanda gusa ku isi yose birahari by'umwihariko rero twebwe hano iwacu abarungano n'abandutamo gake ntibakunda kuvugwa kandi hari internete hano tweze turabizi internete ni umwanya mwiza wa buri muntu wese gutanga ibitekerezo bye ukabyifuza rero haje kuza igihiriri cy'abantu benshi cyarimwe bakubwira ibitekerezo n'icyo interinete cya mbere yatuzaniye abantu benshi bahita bakuha ibitekerezo bitandukanye abakunenga abakujora abaguhoye ubusa abo rero baduhoye ubusa inshuro nyinshi ku bahanzi benshi nzi n'abagenzi banjye benshi byagiye bisubiza inyuma ariko njye sinavuga ko byanjye fixe cyane kubera ko byagiye kuza n'ubundi na radio zitanyoroheye nari namaze gukamirika ariko interinete njyewe ntabwo yankozeho cyane ariko nzi bagenzi banjye bamanutse kabisa bararyama basa n'ababivuyemo kubera guharabikwa wenda kuri interinete yego birumvikana kuko twese wa mugana amarangamutima yacu akora ku rugero rutandukanye so ni byiza ko bagerageje guhagarara kigabo ntusubizwe inyuma n'urucantege rw'abantu usoza rero kugira ngo nabandi dukomeze tuganira ndabona dufite abantu benshi cyane kandi ni byiza bakomeze baze udusoreza watubwira wowe nka Bruce Melody utavugiye muri rusange uko buri muntu afata Perezida Paul Kagame oya wowe nkawe Melody Kagame Paul nka Perezida wawe umufata ute ese witeguye ute iyi tariki twese dutegereje 15 Nyakanga 2024 ibintu byinshi bwiza yabivuze vuga ibyawe rero tubihuriyeho buriya ntagari umuntu umwe n'uwacu twese ariko reka mvuge nk'umuntu yego nge ntago ibyinshi sinavuga ko nabyize ibyinshi narabyiboneye kubera ko bwiza ndamuruta nibuka nge nduwe Kanombe nibuka kera umuhanda w'iwacu ukiri igisoro nta hantu wanyura muticetse ndabyibuka neza bawubaka urumva dutangira noneho kuba twagiremera mu minota mikeya ndabyibuka nk'ibyabaye ejo bundi rero Perezida wa Repubulika yakoze ibintu byinshi cyane nibyo navugaga byose haruguru kuvuga ngo dufite interinete dufite umutekano ngira ngo murabizi ko hari ibihugu kandagiramo bagahita bakufunga byagiye binatubaho twese ibyo ntibishoboka hano mu Rwanda ntihafunga umuntu hafunga itegeko ubwo rero kuba ndi umuhanzi no kuba byonyine nkora ibyo nkora bigakoreka icyo nshingiyeho kinini ni umutekano kubera ko nta mutekano nta no kwidagadura kubaho nge ndashima byose byabaye nk'umuje wavutse mbere ho gato ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 iterambere ry'u Rwanda n'uko u Rwanda rwagiye ruhinduka byose byabaye mbireba ntanakubeshye nta bindi nzi birenze ibyo ni nayo mpamvu nta n'ahandi hantu njya ngo mbone ibyaba biruta iby'iwacu wenda ngo nifuze kuhagoma kandi ni ukubera ko nyine iryo terambere riba ryabaye ndireba kandi nkaba mbona ridateganya guhagarara none rero iyo tariki ya 15 ubwo nareka gutora uwo muntu nkatora nde wakoze iki yego ubwo rero mureke tuzahahurire kuri 15 twikorera utuntu twacu
Nibyo nibyo. Urakoze cyane, turagushimiye kuri uyu mwanya ndetse n'ibi inyunganizi zawe nziza. Nizere ko abafana bawe baguteze amatwi bumvise impanuro, burya haba harimo n'impanuro aburuta yewe nabo mungana. Nizere ko bumva imyumvire yawe kuri imiyoborere myiza dufite. Turagushimiye Bruce Melody. Murakoze. Tugeze kuri The Ben. The Ben, uratwumva? Hello The Ben, kuko ndabona baguhaye mic, uratwumva? Ndikwumva. Ego, ndakumva neza. Wiriwe neza The Ben? Ndo ndashaka gusobanukirwa uko ibintu bikora. Ntabwo twumva? Kumva, ndikumva ubu ngubu. Aha, wari uvuze ngo urashaka gusobanukirwa? Ndiho ndashaka gusobanukirwa uko ikora na itwiti ikora live turi ku ikora n'indi gushaka aho baga. Eh byagutunze mama. Ubu wabishoboye noneho ni sawa? Yego nabishoboye. Kwaganira? Yego nta kibazo. Mfite na network. Mufite network imeze neza. Ndabyumva birasa nk'ibicika ariko reka turagerageza tubanguke tutaza kukubura. Wakoze kwitabira, dufite umugoroba to turaganira n'ingeri zitandukanye, abahanzi abari muri muzika, abahanzi abari muri sinema, abahanzi abanditsi b'ibitabo, mbese biratandukanye. So wowe rero nk'umuhanzi The Ben dufite ukomeye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, turagushimira kuba witabiriye. Ese The Ben, nk'umuntu watangiye umuziki nyuma y'uko u Rwanda rubohowe na RPF, urwego rwawe ugezeho warusanisha ute n'imiyoborere myiza ya nyakubahwa Kagame Paul? Icyo nicyo kibazo cya mbere ngufitiye. Yego. Nibaza ko sinzi bya mbere uko byari byahoze, ariko agaciro umunyarwanda afite uyu munsi, reka mpere ku munyarwanda mu rwego rwa rusange, binatugarukaho twe nk'abahanzi ntago byigeze bibaho. Ntago nibaza ko twigeze kugira respect abantu baduha, cyangwa se uburyo abantu batubona, icyubahiro baduha utugeze kurusha uko bimeze kuva twagira amahirwe tukayoborwa na His Excellence. So harimo ibyo ngibyo, harimo bagenzi banjye bajya bayivuga, ibikorwa remezo, umutekano aduha kugira ngo tubashe gukora ibyo tugomba gukora dutekanye, dutuje, ndetse bigere no kubo bigomba kugeraho mu bihe bikwiriye. So ni byinshi twavuga, ariko nduva nabamvuze ibyo. Urakoze cyane rwose The Ben. Uti leta yacu yagiye ishyigikira urebye muziki nyarwanda, kandi koko nibyo. Ese iyo mutegura nka concert kugira ngo abantu badukurikira bashobora kuba bifuza kuba nka The Ben cyangwa se Bruce Melody cyangwa Bwiza, nubwo of course ntihabura imbogamizi, ariko se nk'iyo mutegura concert ubona leta ibyumva vuba cyane ikabya approve vuba, bakaba nk'iyo BK Arena vuba, bakabashyigikira muri marketing yanyu, promotion zanyu muri rusange, bimeze bite? Bituherezeho neza ishusho kugira ngo abari munsi yanyu bifuza kuza bafite impano nk'iyanyu, izo mpano zitazapfukirana kandi nyamara namwe muriho mubishobora. Bisa nkaho binoroshye cyane kubibona urebeye hamwe nk'ama event ma leta ituzanira hano nk'izo za Trace Awards zaje inaha. Ni ibintu bigaragaza ko bashaka ko na creative industry yaguka cyangwa se igira imbaraga nk'iza handi hose. So nimba kera, usibye ko na kera kose tugikora muri Petit Stade cyangwa dukora muri parking hariya, nabwo twigeze tugira imbogamizi mu bijyanye no kuba wa bookinga stade cyangwa se wa. Ubu rero byabaye even easy kurushaho. Ntago nibaza ko, cyangwa se mvuze ne nivugira, ntago nigeze ngira ikibazo na kimwe ndi gutegura igitaramo kimpagarika cyangwa se kimbangamira mu buryo ntategura ibyo ngomba gutegura ngo mbihe abantu. So ntabwo navuga ko nta kintu perezida wacu ataduhaye. Dufite byinshi twashimira. Bira ikibazo cyagora nahubwo sindi mansimbutse nicyo kumbaza ati niki cyatuma utamutora? Icyo cyangora nta kibazo rwose, jya mbere nabwo ni byiza ku byano tuganira mu buryo
we are proud, we are very turishimye dufite umunezero muri twebwe. Icyagorana kugira ngo kumunyarwanda benshi nuko wabaza niki cyatuma mu gikuru datora his excellency, aho niho byagora ko ibintu byose bimugize cyangwa se bimuranga ni byatuma tumutora. So ndumva ibyo navuga. Ndakoze cyane Zeben. Nk'abantu bakunze kujya mu mahanga, turabizi ko tujya tukumva uhura za Amerika, uhura za Uganda, dukurikirana amakuru y'abastar bacu. Ese nk'iyo muhuye n'abantu bavuga nabi u Rwanda bashaka kubaca intege, nkawe Zeben ukuraho imbaraga zo gukomeza gushikama kugira ngo abatwumva nabwo bagukurikiye abafana bawe, cyangwa se nabo ngabo tutavuga rumwe kuko simpamya ku space abantu bose badukurikiye ari uko turi mu murongo umwe? Niki gituma Zeben utabivamo kandi uhura nyamara n'abantu batandukanye bashobora kuba bakwereka indi nzira bo bibwira ko ari nziza ariko ukayitera umugongo? Ubishobozwa niki utavuze cyane cyane ngo n'umutekano mwiza n'ubuyobozi bwiza? Tuhereza experience yawe nk'umutima nama wawe cyo kukubwira. Nkanje ndamutse wenda ngiye straight to the point, nkavuga ni navukiye mu mahanga ari kubundi mu Rwanda. Impamvu navukiye mahanga ni namenye amateka yabyo, ubu kuba ndi mu Rwanda yose senguye nkamenye kijya mbere n'impamvu nisanze ahangaha. I think now only to be chased of CBA his excellency ndetse na RPF. Kuba dufite igihugu, kubera duhaye igihugu tutari dufite, kuba turi very proud ya turi bona aho tujyana. Umuntu biragoye cyane ko hagira umuntu umuntu umeze nkanjye cyangwa se umuntu uri mu Rwanda. Bruce maze kubivugaho, iyo wiboneye ibintu n'amaso yawe bimeze nka nenge kubivangana n'ibya Bibiliya. Nta kibazo bari muri Bibiliya ahantu umuntu wibone ngira ngo Yesu yakoreye igitangaza umuntu. I think aragenda iwabo ngo I think yari impumyi iravuga nda stuff like that. Yo wiboneye ibintu ubone yo wagize amahirwe muri ya moma ibintu byiza biba. Yego. Numwe kuri iyi si waguha ngo ni nayo time nana ahanga. Iyo mbona hari aba gucurika cyangwa se kugira ibindi cyacu cyangwa se kuri I think our time ko twese nk'urubyiruko twese nk'abantu bafite ibyo bavuga tukabyamagana kure anga duhagaze ko ngirango ni nayo ni nacyo gihembo kindi twamuha tumwereka ngirango ejo bundi yaravuze ati yagiranyije RPF nk'intare zanakaninhare muri inyuma. Basically we have to show him ko to wavuze ngo tuza we have to atari wenyine your attitude sinzi kuna ivuga tu. Yeah. Oya nibyo mama Zeben urakoze. Ni nkaha handi yavuze ejo bundi muri Musanze muri Musanze ati nimwe mwanyitore none muza mwabinsigamo se byashoboka. So sometimes I get to we have his excellency turamufite ni wacu, and then he goes there aga fight nyinshi cyane ugasanga sometimes we dutanga for relaxing ze twa tumeze neza tutuje. I think it's time ko natwe abafite social media aba bloggers abantu bafite abantu babumva batega amatwi nitwe twemera ikintu kiri kuvuga ibintu ku gihugu cyacu kandi tuzi ukuri. I think it's the time ko ibyo twe twibona aso yacu ngiye mahirwe nkicara n'abanyanga nyifata nka opportunity idasanzwe yo kubabwira abo turi bo ibyo dufite kugira ngo and I think I've changed a lot of people's perceptions. Urakoze cyane Zeben, kandi mufite akazi gakomeye rwose mwebwe na bagenzi bawe kuko nimwe mufite followers muhetse abantu benshi cyane babafana babakunda. Mujye mugerageza rwose mukomeze mubakundishe n'ishyaka ryinshi cyane. Hanyuma rero udusoreza gira icyo ubwira abafana bawe baguteze amatwi bari hano kuri itariki ya 15 Nyakanga, amahitamo yabo nubwo abenshi muri hano mpamya ko yego everyone is excited, ariko gira ijambo bagenera abafana bawe. Ngira ngo itariki 5 ni ukuzibwira rubika let's ofeta rukuno arukoje ngo urukundo rw'umugabo
ngo ni ibikorwa urukundo, you know, I think urukundo tugaragariza His Excellency, one of it ni ukujya kumutora muri make. So nuvuga ngo twe kubivugira aha ngaha deni ku munsi le 15 nigera, let's all stand up UK to gen and the watch excellence nta numusigaye imana. Turagushimiye cyane The Ben, nubwo nawe network wari wiseguye kwita meze neza ariko wagerageje. Thank you so much. Ngira ngo Riderman ntabwo araboneka. Godfather, are you there? I'm here. Okay, thank you so much. Reka ngushimire. Ishaka kantu usomeye umwe kutuzi mwakunyange hanyuma tugaruke. Nibutse ko abadufite umushyitsi mukuru turi kumwe n'umusaza Muzehe Tito Rutarimara, ngiye mwita inzu y'ibitabo igenda mukanya agiye kuzamuka, mbasabe babwire ko ntabwo muza kugenda atari aracyahari. So ariko mbere yuko tumwakira, reka nakire nubya nubya uranyumva? Ndakumva mukomere cyane, amahoro y'Imana bane namwe. Urakoze cyane, kamaze twakire honorable mze papa Tito Rutarimara, muratwumva? Mwiriwe. Muraho, ko niyumvaga biryoshye, mwakomeje mukavuga biyumvira. Twishimiye kubana namwe, twagira ngo twumve niba birimo gukunda, ni iby'agaciro. Bikunze byakunze, namaze igihe mwanya munini mbumva uko ntacyo nari nasabye. Urakoze, murakoze cyane, twishimiye kubana namwe. All right, nobja deka noneho dufite Wirindahiro arahari, reka ngusabe noneho ufatire mu ngata Kaneza, ukomezanye na Ndahiro na ba Maria Yohana barahari, hanyuma dukomeze turaza kuza mu cyiciro cya kabiri kiza kuyoborwa na Niwe Mwiza. Ijambo ni ryawe. Okay, murakoze cyane. Reka manze nkuzamurire Ndahiro, Wirindahiro wo muri sinema, reka nongere ngusabe uzamuke wongere usabe mike nawe gukondera. Okay, arakoze. Mu gihe tugitegereje ko Wirindahiro azamuka, reka nshimire mugenzi wanjye Kaneza Mugabo kuri iyi gahunda yaramaze mu mwanya yobora ikiganiro no kutwakira abatumirwa bacu kuri uno munsi. Reka kandi nashimire Anne-Marie nawe mushimire, ndetse na Godfather, nanashimira n'abatumirwa bacu batandukanye bari barimo Brice, barimo Bwiza, ndetse na Ben, tunashimira of course na muze wacu Tito Rutaremara, ndetse n'abandi batumirwa dufite kuri uno munsi bagiye gukomeza kutuganiriza muri iki gitaramo. Njyewe ndi kucyita igitaramo kubera ko turataramye kugira ngo tuganire ku bigwi, ku bikorwa by'indashyikirwa His Excellency Paul Kagame yabashe kutugezaho mu myaka amaze atuyobora nka Perezida wa Repubulika, ndetse celebrating of course ibikorwa by'indashyikirwa n'aheza u Rwanda rugeze nyuma y'ino myaka 30 tubikesha umuryango wa RPF Inkotanyi. Wirindahiro niba amaze kuzamuka. Wirindahiro benshi baramuzi muri filmi Ikigeragezo cy'ubuzima, niho njye namumenyeye ubwo narigaga je pense ku ishuri, ndamumenya rwose akina filmi abicyamamare nk'abandi bose. Wirindahiro rero ikibazo cyanjye kiragira kiti, uri icyamamare of course muri sinema nyarwanda, unahagarariye urwego rw'abakora uyu mwuga niba ntibeshye, turifuza ko ushobora kudushushanyiriza mu ntekerezo zawe nk'umukinnyi wa filmi, ko buriya abakinnyi ba filmi iyo banandika script hari ukuntu baba babona n'umukinnyi bazakoresha agomba kuzaba ameze. So turifuza ko ushobora kudushushanyiriza, ubwo twagiye turajya tubaza umuntu tujyanye n'umwuga we, turifuza ko ushobora kudushushanyiriza mu ntekerezo zawe, natwe noneho bikajya mu ntekerezo zacu, urebye ibikorwa His Excellency Paul Kagame yabasha kutugezaho muri ino myaka amaze atuyobora. Of course aracyanahari kuko tugomba no kumutora kugira ngo nibyo aduteganyiriza nabyo abitugezeho. Umubona bamuguhaye ngo mugire umukinnyi muri filime, umubona nk'uwe? Donc dushushanyirize n'umwakter umeze gute ukurikije ibikorwa byiwe yakoze, kuko twarebye filimi nyinshi tubonamo ba acteri ba debande, twarebye vietnam, twarebye filimi nyinshi. Iyo rero urebye ibikorwa bya His Excellency we nk'umuntu uba muri sinema, umubona nk'umwakteri umeze gute? Murakoze. Urakoze cyane. Muranyumva neza? Turakumva. Nari nagize akabazo ka connection mu kanya ariko ndumva byakemutse. Reka ntangire nshimira abateguye iki gitaramo, nk'uko abambanjije babivuze mu by'ukuri ni igitekerezo cyiza cyane. Anashimire abo
twahuriye ahangaha abahanzi bagenzi banjye. Uti rero ti His Excellence nyakuba Perezida Paul Kagame turamutse uri nka casting director ukamugira umukinnyi umwakteri wamugira uwe umwakteri deja ni umwakteri ngira ngo murabizi hari film yitwa Rwanda the Royal Tour niba ntibeshye ngira ngo harabayirebye niwe acteur principal ariko tugaburutse ku buzima muri rusange bw'igihugu niwe acteur principal n'ubu ni main actor nkuko tubivuga mu kinyarwanda cyiza ni intori zirusha intambwe iturangaje imbere dukurikira intambwe ze rero wamuvuga ibigwi wavuga imikinire ye tugarutse muri perspective bivuzemwo mu byukuri uruhare yagize mu buzima bw'iki gihugu uwavuga ibigwi bye ntabwo yabona hahera je wabona aho uhera ariko ntiwabona aho usoreze ndibuka wenda ngarutse mu buzima bwa ga film industry kuko turi muri creative industry muri 2000 mwaka w'ibihumbi bibiri niba ntibeshye cyangwa se 2001 ngira ngo harabazi serukira muco ribera muri Amerika ryitwa Tribeca Film Festival His Excellency yahagurukanye n'itsinda ry'aba filmmakers barimo ba Eric Kabera n'abandi ajyana nabo muri Tribeca Film Festival uriya ni imiryango umuryango yaragiye gufungurira filmmakers b'abanyarwanda kugira ngo bafungure amaso barebe hanze uko bikorwa banaha kureza networks zitandukanye bamenyane n'abandi komsa sinema itangire ifungura imiryango irenge imipaka y'igihugu si nibyo ngibyo ejo bundi muri 2019 murabizi hari umunyarwanda witwa Joel Karekezi yabonye igihembo cya mbere muri Afrika cyitwa Etalon d'Or de Enenga ni muri festival yitwa Fespaco yo muri Burkina Faso icyo gihembo yagihawe na His Excellence Paul Kagame ari kumwe n'uwahoze ari perezida wabo witwa Marc Christian Kabore umunyarwanda witwa Joel Karekezi w'imyaka 33 nta niwe wa mbere muto warubonye icyo gihembo niko ni igihembo cyo ku rwego rwo hejuru cya meilleur réalisateur cyangwa se best film director kuri filme yari yakoze yitwa The Mercy of the Jungle muri sinema ni byinshi His Excellence atahwemye kudufashamo n'uburyo noneho ubona yuko barimo gusupportinga creative industries mu byukuri abigiramo uruhare runini cyane ubwo rero nk'uko wari ubivuze mu kanya na ubwo yikiniye filme yakinnye iyo ngiyo navuze yitwa Rwanda the Royal Tour rero ni umwakteri mwiza yaba ari akteri principal muri filme yanjye rwose niba nasubiza ikibazo cyawe mu buryo buri brief okay urakoze cyane muri sector ya cinema harimo umubare mwinshi w'abawukora of course harimo n'abarundi rubyiruko cyangwa se abandi benshi nabo bifuza kugera ikirenge mu cya Wirindahiro no mu cy'abandi bakinnyi batandukanye tuzi hano mu Rwanda b'abanyarwanda ni benshi ariko se wenda by'umwihariko ku giti cyawe wenda tunirukanka tunagana ku musozo w'iki kiganiro cyawe of course kubera ko dufite n'abandi bashyitsi batandukanye hari itariki ya 15 2024 ni itariki rwose kuko aho unyuze hose barakubwira ngo umugeni nibwo rwose tuzamuherekeza wowe ku giti cyawe ubwo munsi witeguye gute ese niki wasaba abandi bantu bari muri sinema muri rusange urabasaba iki ikindi urasaba iki cyangwa se niki wabwira abagukurikiye bakunze Wirindahiro muri filimi zawe nabo urabasaba iki ariko tuganisha kuri tariki nabya iri tariki ni isango ya buri munyarwanda wese ushaka kurinda ibyagezweho buri munyarwanda wese uzi aho nyakubaha mukandida wacu Chairman His Excellence Paul Kagame yakuye igihugu mu icuraburindi uyu munsi kikaba gifite ijambo mu ruhando mpuzamahanga
nisango y'umunyarwanda ureba n'amaso ibyo bagenzi banje bambanjije ba The Ben ba Bruce Melody ba Bwiza bavuze mu byukuri mu bice byose bigize ubuzima bw'igihugu haba ari mu mutekano haba ari muri santé mu buzima haba ari muri education haba ari muri twebwe ubwacu mu bahanzi aho twavuye aho naho turi ni isango buri munyarwanda ariyumvamo iyo nshingano yuko tariki 15 z'ukwezi kwa 7/2024 afite inshingano yo gushyira igikumwe cye ku gipfunsi ku mukandida wacu His Excellence. So it is isango n'uwo munsi yewe nkuko Bwiza yabivuze ya can't wait kuko mu byukuri ndumwe mu babonesheje amaso wenda even before ba The Ben kuko nagiriwe amahirwe yo kuba umwe mu bahagaritse genocide yakorewe abatutsi kandi tuyobowe turangajwe imbere na His Excellence Paul Kagame. So nagiriwe amahirwe rwose yo kubona ubutwari bwe no kugeza uyu munsi ataragera havuga ngo twageze iyo tujya ahubwo akivuga ati imbere niho heza gukomereza aho ngaho. So ni inshingano yacu isango kuri uwo munsi rwose tuzazinduke tugende dushyira igikumwe cyacu kuri nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Urakoze cyane. Urakoze cyane Willy Ndahiro. Godfather, sinzi niba unyumva, dushobora gukomeza n'umubyeyi wacu Maria Yohana. Ego, reka dukomeze n'ubwire ni isegure ku bantu turi kumwe. Umubyeyi Maria Yohana ntabwo byakunze ko akoresha izi platform ntabwo byoroshye. So ntabwo byamukundiye ariko message cyangwa ubutumwa yagombaga gutanga ku bakunzi be cyangwa ku bantu bakurikiye kino kiganiro yabutanze akoresheje ubundi buryo aribwo ngiye gukoresha. Yabajijwe ibibazo bishuje muri aya magambo. Turihuta kuko dufite igihe gito. Ariko icyo ni ikibazo nta nubwo gikomeye ariko kandi ikinoroshye gusubiza uwo ari we uko umuntu amwiyumvamo ni byinshi kandi twaririmbye indirimbo zivuga nyinshi hari n'izitarasohoka aho tuvuga cyane cyane jyewe mvuga ngo n'icyubahiro amahanga atinyira ubugabo maboko atanga atagabanya niwe yoka duhorana nyiri ishya ry'inka n'ingabo ikingiye u Rwanda mbe banyarwanda twamunganya nde wundi urumva rero ko nta wundi twamunganya ibyo dukorera ibyo yadukoreye aho tugejeje hasigaye duke nibwira ko tutazamurushya muri iki gihe tugiye kuzamuhundagazaho amajwi ni ukuri sinzi icyo navuga kirenze icyo tumubona abana bamubona nk'umubyeyi twe tumubona nk'umwana wacu mukuru kandi mumbabarire kuko ndamuruta ndamubyaye ndetse ariko kandi ntabwo dufite icyo twavuga turamukunda ntacyo dufite tuzamwitura ariko turamukunda turamushyigikiye kandi turamushimira cyane hari abatavuga hari natwe tugize Imana tukabivuga turamushimira ije dukorera uko adufata abashobewe ababuze abana ariko kandi ibyo akora bidutera kwihangana no gukomeza gukorana nawe igihe cyose. Urakoze. Ibyerekeye indirimbo nakoze n'umwana twayikoranye iyo ndirimbo ifite ikizavuga ifite n'ikivuga
iminsi iri imbere ni igisobanuro ni icyuzuzo cy'indirimbo yitwa Insinzi. Twarasabye dusaba insinzi, dutera ntera inzuzi, ndavuga ndavuga ndavuga, ariko noneho twageze ku nganji. Niyo mpamvu iyo ndirimbo ngiye kuyishyira hanze nayo. Yakoze. Yewe nk'umuhanzi mukuru koko generalibonye. Inama naha abakiri bato se ku batwiyeretse baratwiyereka n'ubu n'abana beza batangiye kumva u Rwanda icyo ari cyo, batangiye kumva icyo uko bavuga, batangiye kumva icyo bashima cemani wacu baduhaye igihugu uko kigize uko kitweretse, abana batangiye kubishima nabo ntako bisa. Nta kindi nababwira, nibakomereza aho babe abana beza, babe abana bazi ko batagomba gukora ikibi kandi cyiza kiriho, bahange neza nk'uko babitwereka uwo mu ishyaka bafite mu byo bakora, ariko ntibihere aha bakomerezeho. Ikindi navuga se ku mugeni wacu ni iki se kindi? Uko bigaragara biragaragara mu bamamaza, biragaragara aho yakandagije ikirenge cye, biragaragara hose. Noneho mu mitima yacu ho rero natwe dutegereje iyo tariki 15, mbega ubukwe bwiza, mbega ibikumwe bigiye kujya ahantu hamwe heza byiza, kandi bikaba ijana ku ijana. Murakoze rwose. Nubwo tutabivuga ngo tubisobanure neza, ariko ndishimye. Alright, so ngayo nguko ubu ni ubutumwa cyangwa ibisubizo by'umubyeyi wacu Maria Yohana. Ndatekereza byumvikanye neza, nongera nisegure ku bantu kuko ntabwo byabashije gukunda ko a joining a space.